Papa Sava. Ariko tucuruzanga iziriya. Ariko tucangaye ndo. Ako byo bisamove. Wenda ko Twere ku rwandiko rwagusigiye rw'ukuyo ndirimbo ari yawe. Nawe uhita unyibwiriza. Ahubwo ikintu ukora wowe, muracumuka vuba. Niba ufite madede. Niba ufite madede. Aho kugira ngo ndayamugezewe. Nabwira abaturage ibiryo bidahwitse. Ubwo ndavaho uze ushyireho undi ubyire. Niba uteka ibiryo bibi. Dore gitera akabata kugira ngo nirukanwe darekanye. Kamureke. Ndiho kugira ngo bafate midahendi darekanye. Byari inyuma ku bwiherero. Ayo mafaranga nayo nzi ko nayo murimo. Warangiza ngo ubateteshe. Aho genda nyiri umwishyu. Cut! Gagaru. Kuberako twakinye muyireba narambiwe se kode usitwaye nje ari cyo twa dufitanye warambiye zuro ati tuse iyo filime mwashyizemo ari nje uri kurya gasigaye dure na papa sava mu nzira ugahita uvuga ati yirire sha murabyumva mu turiye mu nzira ati yirire no fisha murabyumva gute Nta birimo. Simwarunza mu rusenda. Yakora ryamumuriraga bikanguza amahoro. Barimo barakina. Bari gukina bari babuza amahoro. Umvaga wakunjira muri sha. No bose aje abatereka ari abonye amagurutse aranyiyamo. Ako abana ari mu rusenda ibiryoshye barabitse. Ibi ni no guhohotara ata. Ndimo ndarya amapompo yizi. Ngaho ndebera nka kino kimamagara ndi kujya. Marigo. Amwigira ho kasha. Kirimbo kuciraho nga. Kirimbo kuciraho. Aho hantu batwiruka. Digidi. Kuciraho. Ugomba kubanza ukazajya wumva ikibazo mbere y'uko usubiza. Kuko gutsindwa kwa mbere kw'ikibazo ni uko utacyumva. Mubironga ndagaca shamba ko muvuka eh urahotsa none yikenda ko rikwike ibyo nuzajya vuga eh noneho kibazo nese numva ku mutwumeze turi guhume ku mutwuru uvumeze ute ngira ngo nakamana nnyo gira rero karamubereye gira rero rosa wa yarenza nnyo kaza kiga ubungira n'inyuma yegeta Ni madada rwanyambitse. Uragatwaye se yala.
Ibyo niba birese. Ibyo niba. Eric. Amakuru. Uragira ucugafata amagi nkuko iteye abiri atatu gatwara abiri ndatonora ibishyimbo kabujyanye ingemeri ndakura imyumba tukabugize isabune ndagura umuti ugatwara ubundi uyu mwana arya wenyine ugatwara itatu byaka oya niko ye mwana naje zavamo yemba ngi ndabitinga tuzayikuramo Ihanganira kabisa ndewe uganda ndagwa. Ari fakire mizinga.